Tugarurira ibiryo. Ariko uyu Tubabarire mubyeyi kandi. Ubusinge turanywa akabyara. Ariko mwakabyara, ariko babyeyi bacu. Ndavuze ngo dushiremo ibiryo twakoteje, utureba wanga gushiraho n'igiceri Noneho cy'atanu. isafuriya yarayumukije. Ushyiramo hano. Ngo? No, wabiruka wabigenza gute, urabisubiza. Arabisubiza. Mbese ntabwo mwariye? Urasubiza. Mpereza, tereka, arabisubiza. Ntabwo si mwariye? Kandi papa, uzatuma nkubaho. Ariko mwabana. Uzatuma nkubaho, mfasha, fasha, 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 nuko uzatuma nkubaho. Barakoze, baramwishe none. Uzatuma nkubaho. Aba bana. Uzatuma nkubaho. Baramwishe, ariko se baramwishe, baramwishe. Kandi reka nkubwire. Nanjye reka mbereke ibi bintu byanyu biragenda gute. Wa mugore, reka nkubwire, ubu none ahangaha dushobora guhangana, urumva dushobora Ubaye guhangana iki? ahangaha. Reba se iki? Mva wa mugabo we rero. Icara. Ku izina ry'Imana. Ariko Kandi ubu nagufunga wa Ufunga, mugabo we. ufunga, ufunga. Maze umva nyine mbabwire, nyine mwumva mbabwire, umva se, reka mbereke, nimushaka mwicara. Ndavuga ngo ntaho ujya. Uretse mudugudu yagiye. Ntaho ujya. Mudugudu. Ndavuze ngo ntawe winjira, mumva ko bagira ngo iki? Nyine urabona mudugudu yaraje. Ihe, yaraje gukora iki? Kugira ngo tumusohore. Umusohora se hano ni hehe muramusohora? Ni iwanjye. Ni iwawe, ongera ujye kurega se. Ndegase ndegeke. Ankozeho iki se? Agasaza k'agacucu gusa Ankozeho iki? gafata umwanzuro wo kwirukanka. Ankozeho iki? Sureba mwana. Si urebe iki se? Sureba. Si urebe. Noneho iyo umeze gutya mbona nta bintu byo kwifata, nta bintu byo kwikingakinga, ubuzima buba bwatangiye sasa. Akusha bébé, nawe umaze iminsi waranyanze, noneho maranye ibibazo iminsi. Landlord mugezemo amezi 2. Gute se? Umaze amezi 2 namwishyura. Wibuke ko amafaranga cyagiye wansi igihe yari makeya. Sigambo, kuki utabimbwiye kera hose? Nari narakubuze. Nakabaye nanjye naragufashije nyine, usura urumva nabura ukuntu mbigenza ku mukunzi wanjye kameme. Nyine twahuye, uraza kubikemura. N'amavuta yo kwisiga yashize, na parufe nayo nyifite. Gusa ko bitangiye kuba byinshi. Nyine se sinabwiye ko mfite ibibazo byinshi? Shishiri, oya nyine. Oya, banza unywe, banza unywe, mbabarira unywe, ibindi byose ubishye. Oya, sinakubwiye ko nta yindi burenzeho. Ngaho inywa. Aka ngaka basenda niko ndi buze. Na stock nsigaranye amavuta makeya kabi. Urabizi nkunda ifiriti gusa, nta bindi biryo nkunda kurya. Rero nyine. Umva, buretse, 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 ndaza gushaka uburyo nkwahira iby'ukwezi gutaha, nkwishyurire ukwezi kumwe. Landlord ntari buze kuba akuretse. Oya, oya, uze ko maya amezi 2, noneho ubundi umereze n'ay'amavuta, umereze n'aya stock, ariko ntukore stock nyinshi bébé, ni 170,000 byonyine. Buretse, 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 cyore. Allo? Uri heza? Uravugisha ukuri niho uri? Okay, ndaje, reka nze gatoya nkugereho. Umva, chérie, ndaje, sibyo? Nese chérie, kugiye? Oya, ihangane, ni iminota mikeya cyane, ndahita nza. Chérie, ntutinde. Oya, Nese ugiye? Okay, reka n'akayinaje nkasiga aha ngaha kugira ngo ubone ko ibintu byose byoroshye. Ugiye kwita telefone? Oh, ndahita ngaruka. Yego. Wowe bari iminota mike, ndahita ngaruka. Nta kibazo, ntutinde. Wowe ubikurikirana aho ngaho. Wabaga he? Birakwira akusa nkawe. Amakuru ki? Ni meza. Mbese wajanga gukora iki? Mana yanjye, si umva bikubwira gute, umva ni inkuru ndende. Kabareba. Mana yanjye. Naragushatse, nagiye iwanyu, nkaguhamagara telefone rimwe na rimwe ikavaho. Mfashe N'ibyo wankoreye. Ihangane pe, gusa nyine nanjye wumve ngo uburyo ndimo hano ni ibintu bicangacanganye, nahera mbikubwira. Nyine nsobanure. Ngwino nyine mu nzu tuvugane, ngwino mbikubwire. Oya, ibintu kwinjira mu nzu nta bintu. Oya, Uretse kuza nta muntu urimo, Oya. ni njye njyenyine uharaye. Zana intebe twicara aha ngaha, ntabwo nakwinjira mu Oya shashu, ngwino mu nzu Ugiye tuvugane. kunkorera ibiki se? Ngwino nyine mbikubwire. Nyine oya, Ubwire uko umva, zana agatebe twicara aha ngaha cyangwa twiniyicarira aha ngaha. Ese hanze turavugana hanze. Asa nyiri nyine. Ah, naribi, reka nze mbikubwire. Nanarangaje ikizu. Tebuka. Usiza mu nzu. Oya, ahubwo icara aha ngaha nyine tube twiganira, cyangwa icara aha ngaha shobora. Ukeneye story iri kunyicarira aha ngaha, man. Si uri kureba ufite ubwoba? Hano se ni Aha iwawe? ngaha uhafate nk'iwanjye. Ubu ni njye ibintu byose bifite muri control. Naraje hano hari ikigabo gifite amafaranga n'ikijejeta faranga nyine. Uravugisha ukuri? Hari ukuntu abagabo bafite amafaranga ariko batayarekura. Ngo wese ngo batayarekura. Babiri umbwiza uko- Ibaze umugabo yarandebye arasara ubwenge ataroho, ntagitekereza, nta n'ubwonko akigira, buri cyo mvuze nditsamura. Amafaranga. Nkabona nkitsamura. Amafaranga. Amafaranga, umva noneho n'umugore baragiye ahubwo se amafaranga yanjye. Uravugisha ukuri? Hey! Urayafite? Urabizi ko ufite amafaranga neza? Ntabwo nta zindi note njya nakira, ni imituku gusa. Ubundi wowe Ese- ndakwemera, ubundi miri mu bakobwa Hari bose. n'andi andi nuko ari kuri telefone. Mu bakobwa Mfite bose nzi amafaranga bakora neza. menshi. Niwe mukobwa nkunda. Sibyo chéri? Abandi bose ndababona nk'ababambwe. Nzajya nza mbirye amafaranga mane nsi. Ubwo si wari umeze gute? Nari nkukumva, ariko mfite utubazo. Ufite utubazo? Mfite utubazo twinshi cyane. Reba telefone yaramenetse. Yesu Kristo! Ibibazo, numva ndashaka kujya gukoresha screen. Mana yanjye! Noneho ureba n'izi nkweto nizo nari nsigaranye zonyine, numva nshaka guhita nongera inkweto nkagura kandi gakweto gashyashya nkasubira ku cyangwa ese urumva twazajya tubana gutyo? Reka nkubwire, n'ubundi nanjye ndahari, ugomba kuguha buri kimwe cyose ushaka ko nanjye n'ubundi mba nabikuye. Ndagukunda. Umva, ubundi nitwe tuzabana, abandi barabeshya. Shu rero urumva nanjye mfiteho make, hari utuntu ntarakora, nkeneye gukora inzara chéri tubyibuke. Ha, umva, screen z'ubundi nanga ya telefone yawe. Gusa screen urumva baraza guca nka 20,000 cyangwa okay, 15. 15, urabatereta ubinginga, sibyo? Ubahendahende ese ubwo Ubuse inkweto biravamo? Biravamo ase. Ariko urumva nyine nkeneye na tike. Tike? Ariko chéri nawe uri kunkura. Oya, asoga chéri, urumva nabikura. Akira, nta kintu wakwima chéri wanjye, se undi wankura gute uri chéri? Oya. Umva, aya nanjye ndazakoresha nk'inzara chéri, wihangane kuri screen, ahubwo si inkweto. Okay, icyakora hari 10,000 nari mfite, uramutse umpaye irindi 10 nahita nongeraho bigahita bihwana. Si 10, njye nasigana iki ndebe shu 10? Okay, ngakira. Aha. Noneho gutya. banakibeshye ko inzara zinkora ku 10,000, ariko ndagenda kuri 5000 barabikora. Burya se birakunda? Birakunda cyane. Ahubwo nari nzi ko inzara zihenda, uziko nanjye uri kujya ubimbwira nkagira ngo koko niko Upfa bimeze. Biterwa n'umuntu ugukorera, hari n'aho baguca amafaranga menshi utashobora. Mana we, uzi ko nibagiwe? Gute se kandi? Ejo bundi nafashe akagaze, kuko urabizi njye ntabwo nateka ku makara, uranzi. Oya, ntabwo byashoboka. Ntibishoboka gusa, umuntu umeze nkanjye urumva yateka ku makara? Nafashe akagaze hariya hirya kamwe k'ibiro 6, urabizi ko ni 12, ni 10,200. Ariko rero namusigayemo ideni. Wamusigayemo iki? Namusigayemo ideni. Si uko numva bigoye. Nyine nawe yamuhaye 4, umusigaramo 600 Reka 200. nkukureho kano kantu. Ndagukunda chéri. Urumva ubaye uramutse wenda umpaye 6000, kuko namuhaye 4, musigaramo 600,200. 600 se kandi nta nayo nsigaranye, inkweto ko nsigaranye no cyangwa wirengagize ntukoreshe telefone. Njyewe nkomeze gukoresha Se telefone wambaye yamenetse? Twavugana gute? Ah, chéri, ntabwo nawe Niyo mpamvu ufite igihe ugitekereza wanze neza. wanze ko tuvugana video call. Njyewe none ubu usanga hano hajemo ibintu by'imisate, igice kimwe kiraha ikindi kiraha. Cyo mugana ushize wanze ko tuvugana video call, phone yawe yamenetse Niyo ryari? mpamvu phone yaramenetse iminsi yashize, ntubizi se? None se mana yanjye chéri, njyewe urumva ndasigana amafaranga mfite. Oya, ufite amafaranga kuri N'ubundi buriya telefone. ni cyiza kirampa ayandi nyine, mfiteho make. Nkangahe? Kuri telefone nshobora kuba mfite nka 10,000. Ah, okay, nta Anti kibazo. nayo nayakoresheje utuntu. Reka ngende nishyure, akunda wamusigayemo 1000. Uramusigayemo 1000? Wamusigayemo 1200. Mana yanjye! Akumana njye kuki ibibazo biri kungenda buri kanya? Gute se kandi? Uzi ko n'amatariki yo kwishyura inzu yageze? Karabaye. Ako sa mukobwa, ugiye wambwirire ngo uwo musore aranyishyure, aranyishyura ryari? Kaboneka araje. Ive araje ayaguhe. Ngo iki? Ive araje ayaguhe. Ari we, ko numva utava mu kanwa mukobwa. Muragotomeye ntimuri kumpa amafaranga. Yeve araje yaguhe. Bureka aze ayaguhe, arambwiye ngo araje. Ariko muko abakiriya banjye mu nzu baruzuye, nabuze amafaranga yo kurangura izindi primus muzimazemo, nta n'isoni ngo araje ayampe. Nyishyura cyangwa telefone uwo Yive wawe azanyishyure. Ibintu ni bibiri, nkeneye amafaranga. Mubwire gute? Burindira aze ayaguhereze. Umubwire gute? Aze ayaguhereze, aragiye hano hirya gutya. Ariko indaya mwaragafashe koko. Ubwo nyirabazunguje kumperezaho, unsindiye inzoga narangurira amafaranga yanjye, ngo umubwire ngo iki? Kudafite se n'inkweto nagukuramo, ukaba nta n'ipantaro nagukuramo, ngewe hano mu gace baranze. Okay, nta kibazo. Reka okay, reka nze ngo wishyura ngahe se ubundi? Nishyura 35 ishambure. Kandi nsigaranye 10,000 kuri phone. Okay, nyine wampeza iryo 10. Ubu nsigaye 25. Ah chérie, nawe ntunyo. Umva garuka hano. Kutangiye kwirakaza. Ntabwo narakaye bye. Gusa nyine nuko ndi mukanya ashobora kuza akanzanira iryo 10 rishyireho uza gushaka ukuntu mukura nayo 25 nurangiza uyanyoherereza. Utanyohereje rwose ntanapfa pe. Wapfa? Napfa. Nabisoje. Tureba ko nsigaranye 200 kuri fone. Ariko ubundi rero chérie reka nkwereke. Ino phone urumva ngiye kugenda nyikoreshe, ndayisigira umutekinisiye ari buyigumane ari buyitindane. Ngo ntije ingi yawe ntabwo nava kuri rezo. Nese nyine numva gukoresha telefone turavugana gute chérie? Gusa chérie ngiye nyine phone nimara gukira nzagaruka nkwereze ingi, ntabwo nkunda. Shashu nawe ukunda. Nta nubwo ukinkunda none ngende ndabibona. Oya shuwira kandi ndagukunda yitware. Ahubwo sinone ndakuramo ikibazo ntabwo nabona ukuntu nkuramo simukadi. Basinze gushyira muri kamatuje. Ndaza kuyikuriramo. Simukadi urakuramo. Ndaza kuyikoma, ndaza kuyikuzanira nimugoroba. Chérie ntacyo nakwima. Ngo ngwino tujye mu nzu shumba bayi. Buretse. Reka njye gukemura akabazo. Ngo iki? Uko nibagiwe. Mana we umva Miri ndaje. Oya sinahise uragira tutavuganye oya shu. Buretse. Oya kandi ugenda se. No. Oya turasubira. Ngwino shungura tubanze tuvugane uhita ugenda ariko. Shumba baya peba. Umva twumvikane. Umva ntabwo uhita ugenda. Miri nubwo nzana ibintu by'ubugoryi ariko. Nta nisoni wowe uri kunkurubana unjyana mu nzu. Njye ngenda nkora ibintu nashaka. Nuzo nguni nza nkabikora nabi nuruza kunshishamo ijisho. Jya umenya ubwenge. Jya utekereza kabiri. Nimba unkunda nanjye ndabizi ndagukunda ariko ntushaka kunsumbuha. Guma aha ngaha ndaje. Kwanza injira mu nzu ndaje. Oya umva genda wowe. Nese shu. Nese kwisi ugenda uko se mana shamana. Basi uze kugaruka. Kuno ukuntu agiye anantutse. Iyo abantu basinze ntibanyishyure mbakuramo imyenda. Asoni. Ubwo bujipo ndabugukuramo, ubwo bukweto mbugukuremo, bishotse nizo nzara nazikura nkazisigarana. Bandeba siki. Gira vuba mu telefone anyishyure. Bureka araje. Ati ejo ndaguteza agatelefone kanjye. Enda. Shyiramo nimero mu telefone azanyishyure. Gira vuba. Enda. Shyiramo nimero umuhamagare azanyishyure. Ibi ni ibiki? Kandi wa mukobwa ndagukubita nyirabazungu giye baranze. Torera de. Inzoga yanjye. Soni. Nzanira izindi. Mbaga uri gusakuriza umwana wanjye mu nzu akakanguka. Gira vuba nyishyure. Abana kuva ryari babazana. Nzanira izindi nzoga. Hanyuma izo nabahaye mwanyishyuye. Ive naza arazikwishyura. Ariko Yive we. Kandi wa mukobwa we turashwana pe. Nuko baciye gukwihanira ubundi nakagukomaguye tugahurizamo. Ubona ukuntu hanurira ndeba. Wasinze wagwengere rwose mu mafaranga yanjye wayishimyemo. Bose ubundi uriya musore iyaba urahazi. Uriya musore hatuye urahazi. Inde. Uri kumbaza nde? Wagusindishije. Ninde? Kindayara. Ndebera koko. Mbabare udakomerekera ngaho kwa nyabazungu nagukubise. Kare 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 kare. Ndarengana. Ibyo birabareba. Ndetse ntabwo njye ari runo nzahoramo. Ndetse umuntu afite bene wabo. None ba nyina ngo ni ba nyirabukwe nabo bari kumurengera. Bose baramurengera amaherezo gazaba agahe. Njye ntibaje barampoza muri uru rushirashira. Uriya nawe rero niba ategereje divorce nareka nareka abo inkiko zizabatana. Yase inkiko. Yase inkiko. Inkiko. Inkiko nareka. Ngande bavunamwe abantu bangana guca mu rugo guteka ubu busabusa nzi baba bari guhimana. Mbese ubu koko njyaga ndi mudugudu, kuba ndi mudugudu ndi uwo gusuzugurwa ibibazo tekure birarangira. Ntago wanywa inzoga zanjye gutya ngo mugende mutanyishyuye. Kwihanira byaracitse ubundi nakagukubise. Ariko wamereje izindi nzoga. Umva winsakuriza ikintu ngiye gukora. Ntabwo tugiye mu buyobozi. Uranyishyura mu buyobozi pe. Nta n'ikintu ufite, nta gafaranga, nta ki. Ngiye ngomba kukugeza mu buyobozi sinanabishobora sinanabivamo. Ubundi abantu muza kunywa munywesheje n'abasore ubusore bw'ububwa buri aho ngaho butishyura. Zanira urayishyura mu buyobozi. Akanyuma. Hano ni ngehe. Nereza inzoga. Wafashe isahane cyangwa Isahane yanjye wanyimugenga. Hereza mani, hereza isahane yanjye. Hereza isahane yanjye. Wajya umenya ko ndi mukuru. Byarangibiza umwuka y'Imana. Mana y'isi n'ijuru. Izina ry'Imana. Tugarurira ibiryo tubabarira. Umubyeyi usinge turanywa kabyara. Ariko mwakabyara. Ariko babyeyi basho. Navuze ngo dushiremo ibiryo twakoteje utureba wanga gushiraho n'igiti. Noneho isafuriya yumukije. No wabiruka wabigenza gute urabisubiza. Arabisubiza. Ese ntabwo mwariye. Mereza tereka arabisubiza. Ntabwo si mwariye. Twari kurira bikiri ku mbabura. Igera yarabidusubiza. Ngaho ndebera izina ry'Imana. Ibi ni kukoze. None ntabwo mwariye. Ndebera ibintu ukoze. Ndebera ibintu ukoze. Wacu nushaka ubira. Oya nimushaka mu mwiza. Ariko mu biki ko ngewe ngo muri kumureba neza. Ibi bintu ni ibiki ko nyiratanze amafaranga. Ariko papa aho kugira ngo ube waratubyaye tuzane mu muntu umeze gutya wari kutwihorera. Ariko reka mba. Wari gupfa utureka. Nasi ibirayi bitatu nsanzwe. Ibirayi bitatu se ubyo wabihashye. Nasi safra ubwo sinimwatetse. Ntabwo wagiye uziga umugambi dufite. Ugoye mugambi. Ugoye mugambi. Ariko ntimuri impyisi. Niba dufite. Nasi mujamura ry'umubyeyi abwirirwe. Dukoteza wavuze guki? Nasi mwa. Nasi papa umva nkubwize ukuri. Sibyo? Uzatuma tukubahuka. Kandi ubu ngubu twakubahuka. Ariko kuri. Twebwe oya muretse mwe. Yolanda. Sibyo sawa. Ntari. Ngaho. Wipi ariko se. Uyu mubyeyi. Wari ugiye no kurya. Kandi papa uzatuma nkubahuka. Uzatuma nkubahuka. Fasha. Ariko uzatuma nkubahuka. Baramwishe none. Uzatuma nkubahuka. Uzatuma nkubahuka. Baramwishe. Ariko se. Yemwe mwareka kumwica. Yawe nimuhave. Ayiwe tata wabyaye. Ariko se inaha ntibumva induru. Yewe. Ariko baramwishe. Ariko se yemwe we. Ariko se abantu bawe. Ntacyo, iyo nzagwa nzagwa. Nta kibazo, reka amahera ugari, sibyo? Muzishime mwitagadure ubwo ntagihari. Nta n'impuhwe mwagiriye, itako, umubiri hose bashenjaguye, mwaranduye sha. Reka ngende. Ntacyo sha. Nta kibazo. Ayiwe. Umuntu uzagera hano akababaza ngo mbese umudugudu yagiye, nubwo ngo yapfuye yagiye kwiyahura, yaragiye. Ayiwe, ko sinigikira bankubise hano mu rubavu. Nta ndwara iri kurambuka. Nta kibazo, reka ngende. Iyo nzagwa nzagwiyo. Reka ngende. Wiriwe. Yego. Umva, ngewe ese wimvuna kuradita. Hagarara neza witonze. Ke muyobo. Iki? Hagarara neza. Byagenze ute? Hagarara neza di. Reka kunyihwereza. Ibiki? Uzi ikibazo mfite? Iyi nda iraje n'umusore banywera inzoga baranywa umusangiza arigendera nta no kunyishyura. Ibyo uje kubiregerana. None se nk'uri umuyobozi. Nanjye ntabwo binyoroheye. Ubu urantunara ntimuzongere no kunzanaho ibyo bibazo byanyu nimwe munteraga umwaka mugatuma nsuzugurwa. Uranyishyura. Mwebwe si kandi bigendera ariko ibintu byanyu. Ngaho navuga icyo ashaka. Icyo nzaniye aha ngaha. Okay, umva icyo nshaka. Narakubwiye ngo ariko muyobo wamfashije ko uyu muntu amerera. Dore imana yasinze wamfashe ukabyanga umubyeyi. Mureke ataha iwawe. Ariko se arataha dore ntanahagarara ariko arayampa pe. Reba ibushwi byacitse Uragiye. Amara n'agasani. Muri mutsare. Ayiwe, madame. Nimbereje wowe. Sundi muri mubiki. Muyobozi. Iki? Muyobozi wanyumvisha ukamfasha ko. Sinkumva nkumva iki? Uyu mutwaro nikora uranyoroheye. Ubwo mutwaro. Umva nkubwire muyobozi. Ariko mukobwa tuza nawe. Iki nacyo. Baje n'umusore araza baranywa sinakubwira. Igihe cyo kwishyura nkaho bakwishyuye umusore sinamenye igihe yagendeye ansigirira ishyano ry'umukobwa. Nase yajya atakwishyura. Ntago yanyishyuye. Genzanye uyu musinzi ngo mumfashe nk'umuyobozi murebe icyo mwakora nishyurwa amafaranga ye. Kuko mba ntarantunara. Okay, naba navuze ikibazo cyawe. Reka nanjye nkubwire icyanjye muyobozi. Cyo kibazo. Urabizi wageze mu rugo. Uraza kubikemura biranga. Wamaze kurenga hariya umugabo aramfata arantimbagura none do umugongo noneho yawe. Ariko umuntu akomeza asuzugurwa mu rugo rwe. Arambwira ngo nguriya mwana w'uruhinja ruraruhinja wabonye ngo ni kibasumba ngo ni kibaruta, ambwira n'ibindi bigambo byinshi, arambwira ngo ndakecuye ngo ndurujyo ngo ntacyo nzimarira ngo nimuvire mu rugo, kandi igihe biriya bintu byose twarabishaka. Byose ni wowe wabitangiye muyobozi. Ibaze kujya ngo ufite umugore n'umubwira ngo hindukira usanga yambaye amakobo yabiri. Muzibe mwanjije nja muceceke reka mbabwize ukuri sibyo muceceke. Ubundi se ndo mpindukiza umpindukiza uba wampahiye. Oya ate Amindukiza abayama. Ariko reka mbabwe nk'abantu muceceke mbabwire. Ku izina ry'Imana iyi si ni ukubona umuntu ari kugenda ariko ntabwo umuntu aba ameze nk'igiporoporo, ameze nk'igipambano. Uko umuntu uko napfuye mpagaze ndi igishushushungu mfite urugo hano rurutwa na gereza. Tekereza aho abana bifata ngo barakoteje ngo nimara udufaranga two guteka ngo sinkwiye no gukoramo. Nakozemo inkoni bankubise do iri tako bakakaguru ntabwo karambuka do kabaye paralisi barankocoye barankubise ubure. Ubu mfashe umwanzuro bwo kwangara njya kureba iyo nzagwa nimwice muzicare nk'abaturage mushaka undi muyobozi mutora babere mudugudu. Ubu ndataye.